Umunsi mushyashya ni umunsi w'amahirwe wo gufata icyemezo gishyashya, icyemezo gihindura ubuzima, icyemezo kigena uko ejo uzaba umeze. Inama y'umunsi mugezweho na Big Win TV buri munsi. Nawe jye ni icyubahiro. Ntukagume ubabazwa n'iby'ejo hahise, ahubwo fata icyemezo cyo gukura ndetse unibabarire weho ubwawe. Uko uyu munsi ubayeho bigenwa n'uko ejo wabigenje. Ibyo ejo wakoze nibyo bitumye umera uko umeze uyu munsi. Ubwo bisobanuye yuko ibyemezo ufata uyu munsi nibyo biri bugene uko ejo hazaza hazaba hameze. Niba ejo uzishima, biragenwa n'uyu munsi. Niba n'ejo uzababara, biragenwa n'uyu munsi. Ese ni ukubera icyo utafata umwanzuro ukomeye wo gufata icyemezo gikomeye, icyemezo nyacyemezo cyahindura ubuzima bwawe, ugakomeza ugaseka? Ntibisaba gukomera cyane, reka reka, ahubwo bisaba gutangira buhoro buhoro, kuko murabizi, intambwe ntoya niyo utuma ugera kure. Urugero rwiza nabaha, bariya abantu bose mubona ku ba YouTuber bafite sub zirenga miliyoni zingahe, ntabwo aba yaratangiye afite izo miliyoni, ahubwo aba yaratangiye afite nibura umu sub umwe. Kandi akenshi buri mu content creator wese utangiye, uwo mu sub umwe nuko aba yamwihaye. Urumva, beginning yo gutangira niwe uba wafashe telefone y'umuvandimwe cyangwa y'undi muntu akiha sub. Urumva ko niwe utera intambwe bwa mbere. Nawe rero bisobanuye ko uyu munsi ni weho ku giti cyawe wafata umwanzuro, ukiha intambwe nzima izagena uko ejo uzaba ubayeho. Mbisubiremo, ntibisaba gukora cyane, ntibisaba gukomera cyane uyu munsi, ahubwo tangira buhoro buhoro, kuko intambwe ntoya nizo zituma ugera kure. Ibyo birumvikana. Ntukagume ubabazwa n'iby'ejo hahise, kuko impamvu iri kukubabaza ni uko wabikoze nabi. Ariko uyu munsi nufata umwanzuro ukabikora neza, ejo noneho hazaza hazasanga wishimye, uri guseka, kuko buri munsi buriya ni amahirwe mashya yo gutangira ubuzima bushyashya. Ntukavuge yuko byarangiye, oya. Ndakwinginze, dear friend, ndakwinginze, ni umunsi wo gutangira ubuzima bushyashya bwihariye, kugira ngo nibura ejo hazaza hazasange uri guseka. Niba uyu munsi ubayeho neza, tekereza mu minsi yashize imvune wagize kugira ngo uyu munsi ube umeze neza. Ariko niba ubayeho nabi, tekereza ibintu wakoze bitagenze neza mu minsi yashize, nibyo biri kugena uko uyu munsi ubayeho. Iyo wibwira ko byarangiye, uba wifungira amahirwe Imana yakugeneye ari imbere. Weho yumvishe yuko wenda uyu munsi uri gutangira neza neza, bizagena uko ejo uzaba umeze. Iyi ni inama y'ubuzi buri munsi mugezwaho nanjye Cyubahiro kuri Big Win TV. Iyi ni part 5. Niba wayikunze, subira inyuma urebe nibura part zabanje kuri iyi ngiyi, niba aricyo zahindura mu buzima bwawe. Murakoze, ciao.